murakaza neza mu kiganiro cy'ubwubatsi cyitwa twiyubakire. Uyu munsi turaza kubakira mu karere ka Bugesera, aho twasuye umuturage umwe wahisemo ko agomba kugura umufuka wa CIMERWA hanyuma akawubakisha mu byo yaragiye kubaka muri rusange. Tufite tuganira muri rusange n'umutekinisiye ubu nonaha turi kuri site twamaze kuba tumwegera. Urakaza neza kuri BTN TV. Murakoze. Amazina yawe? Nitwa Siborure Mamariko. Mese umaze imyaka ingahe wubaka ubundi? Imyaka 21. Watangiye kubaka mu 2000? Wabanze ikintu cyitwa chance y'ubugihumeka. Ndagihumeka cyane. Hanyuma reka twiganire ku bijyanye n'ubwubatsi rusange. Ariko neza ariko nagutesheje akazi. Oya nta kibazo. Yego. Hanyuma ubu none ayisima dusanze mumaze gusuka muri uyu mucanga ari wamaze kurundanya muri rusange ari wamaze no gupima. Ayisima usutsemo ni iyi. Ni sima ya CIMERWA, sima nyarwanda. Kubera icyo wahisemo ko uyu munsi mu byo uza kubaka twaganiriye n'umuntu waguhaye akazi hano atubwira ko wamutegetse ko agomba kugurira sima ya CIMERWA kubera icyo ariyo wahisemo. Impamvu nahisemo sima ya CIMERWA, sima nyarwanda, nuko twa tugiye gukora ahantu ku rukuta. Iyo sima ni ibikenewe gukora ku rukuta kuko kugira ngo urukuta rube rukomeye. Niyo mpamvu twahisemo sima nyarwanda. Hanyuma mbwira urukuta rugomba, iyo uvuze ngo urukuta rugomba kuba rukomeye ukabihuza na sima ya CIMERWA, ubushatse kuvuga ikimuri rusange. Ruriya impamvu ruriya rukuta urabona rwaruhura n'amahuheza y'imvura. Noneho iyo wahakoresheje sima itari ya CIMERWA rero, iriya CIMERWA niyo duhitamo bitewe n'uko iyo icanze mu mucanga mwiza imvura yiguye ntishobora kwangiza urukuta. Hanyuma mbwira sima ya CIMERWA ugereranyije n'izindi sima ubigereranya ute muri rusange? Sima ya CIMERWA aho yikoresheje usanga hakomeye cyane. Kandi ni na sima tumenyereye sima nyarwanda. Ubwo rero urumva tugomba kumenyera ibikorerwa iwacu kuko ari byo tumenyereye. Oya, nase tuzayimenyere kandi rimwe na rimwe biba atari na byiza cyane. Oya, biba byiza cyane kubera ko ariyo sima ukoresha ugasanga aho yikoresheje hakomeye, hakaba hatakwangizwa n'amahuheza y'imvura. Hanyuma ariko tunakomeze n'akazi di, niba wifuza no kuvanga dukomeze tuvange, nge turajya tuvanga turimo turaganira kuko njyewe wanakora nanjye ndimo ndanagufasha. Ufite umuyede hano se? Ndamufite. Cyangwa nanjye nkomeze nkubera n'umuyede. Nta kibazo naze. Ako kuvanga se wowe ntabwo wabishobora? Imyaka 21 umaze kuri chance ko numva yabarapfuye, ubusa utazi kuvanga agasima muze. Reka kuvanga nabishobora. Teka twivangire rero, utangire umbwire rero. Hanyuma se ku kijyanye n'umucanga hari ikintu avuzemo cy'umucanga mwiza uhuza na CIMERWA kugira ngo bibe bize kuba bikomeye. Dukoresha uwe mucanga muri rusange kugira ngo bize kuba bikomeye ibyo tuza kubaka. Hari imicanga ibiri. Hari umucanga witwa kayumbu. Mbo hari n'undi bavangamo witwa mayange. Ubwo mucanga wa kayumbu rero iyo uvanze na mayange mu mufuko umwe wa CIMERWA havyamo ingorofani 5. Ingorofani imwe ibigizwe n'ibitiyo 25. Ubwo ingorofani 5 ziba zihwanye n'ibitiyo 125. Nizo ngorofani rero 6 abariza kayumbo, 2 akabariza undi witwa mayange. Ubwo rero ubwo nibwo bucanze sima ikomeye cyane. Hanyuma se ngewe sinzi ibintu by'amasima cyane ariko ndagira unsobanurire. Hari ibikuta nkunda kubona bamaze iminsi ngahe babikoze bakimara no gutera igishahuro ugasanga kise byisatura, cyangwa niba umaze gupavuma ahantu uteyeho kasima neza umaze kubisoza ukabona nyuma y'ameza ngahe sima yatangiye kwishwanya gusa. Ireyo ntabwo ari CIMERWA. Oya, sima ya CIMERWA, sima nyarwanda. Ahantu wayikoresheje ntabwo ushobora gusanga byasadutse bite ukurikije uko wabivanze nk'uko tubivuze mbere. Bivuze yuko rero umuntu muri rusange wifuza kubaka ibintu birambye agomba gukoresha iyo sima. Ushaka wese kubaka ibintu birambye turamushishikariza kubakisha iriya sima ya CIMERWA kuko ni sima ikomeye cyane. Ahantu wayikoresheje ntabwo hangirika na rimwe. Ako tunakomeza akazi bose bataza kumbwira ko nakugandishije. Nawe wamufasha nta kibazo. Jyamo dufatikanye akazi tugakore vuba vuba. Aha ngaha urabona ko barimo baravanga ya sima ya CIMERWA. Turimo turacanga umucanga wa kayumbu. Mucanga wa kayumbu. Uyu uri aha ngaha wose ni bwoko cy'uyu? Uyu nawo ni kayumbu. Uyu. Mu karere ka Bugesera si mucanga uboneka ku buryo bworoshye? Uyu mucanga wa kayumbu. Uzanwa n'imodoka kumva bavanga uturuka igitarama. Uyu wa mayange wo ukomoka hano mu karere ka Bugesera. Ubwo uyu
nuwa kayumbu. Mwazi wanje na utaza kuponderam. Mu. Uyu nuwa kayumbu. Hmm. Wayu wanye? Eee. Mbo. Mbo. Hmm. Ugo turimo, uwa kayumbu tumaze kuhushiramo. Hmm. Ubuturaje. Tugiye gushyiramo za ngorofani ebyiri twasezeranye za mayange. Ah, nizo giye kongera mu rwanda. Izi n'eshatu za kayumbu tumaze gushyiramo. Mm. Tugiye gushyiramo za zindi ebyiri za mayange. Mm. Ayo se. Nagiye no muri byinshi sinzi n'icyo giye kubaka. Ubundi giye kubaka iki ko nagusanze kuri chantier gutya. Tugiye gutera igishahuro ku rukuta. Ah, ahubwo ra. Reba reba giye twakoreye cyose utaranambira ikintu giye kubaka. Nanjye nta kazi kanje pe. Bintu by'ubufundo wanga ntazabimenya. Ubu tugiye gutera igishahuro ku rukuta. Mm. Niyo mpamvu ubona turimo turacanga umucanga cyangwa kubanza kiri buguca umugongo wakoresha iki ngiki da turacyagukeneye iminsi myinshi imyaka 20 n'ingaho maze turimo nawo n'indi myinshi eh wongere mu rwose wongere mu mucanga wose ubura bari bitiyo bingahe hari cyo hano byari bitiyo 50 kubera ari arima yange kayumbuye twagize ingorofani eshatu bitiyo 75 ubwo umufuka uhwana n'ibitiyo 125 ah kera ko tugiye gutera igishaho hanyuma se mbwira ku muntu wiyicariye mu rugo aka kanya ushobora kuba ari kutureba wifuza nawe gukora igishahuro hari uburyo abafundi muza mugakora ya devi iduhendesha rimwe rero ugasanga ibyo twagombaga kubakisha amafaranga make bidutwaye amafaranga menshi nange mugatwaraho make kugira ngo mujye gutunga n'imiryango ariko mutera twaye mu buryo bunyuze mu mucyo umuntu ugiye gukoresha igishahuro muri rusange ugiye gutera igishahuro ku nzu yiwe ajya yitwaza ibikoresho bimeze bite ajya bigenza ati ubwa mbere agomba kuba yiteguye umucanga wa kayumbu akaba afite umucanga wa mayange ubwo babivanga ari bibiri akaba afite iriya sima sima nyarwanda ya CIMERWA ubwo ibyo ngibyo yabifite byose ubwo iki kibazo aba yagikemuye hanyuma se uyu mufuka umwe uyu wubaka ahantu hanganiki tumaze kuvanga neza sima ya CIMERWA twayishyizemo twamaze gushyiraho na wa mucanga wose wambwiye ya zangorofani eshatu za kayumbu nebyiri za mayange tugashyiramo n'umufuka wa sima ibyo byose bimaze kubigira byubaka ahantu hangana iki ku mufuka uyu mufuka tumaze kuwucanga ushobora kujya ku nzu yawe ugakora ibikuta bibiri ibikuta bibiri ubwo bingana bite bifite nka metero 9 kuresha 6 ubwo ni metero kare 36 nkobye neza remi 9 dukubye 6 9 6 ni 63 eh nari mbibaze na se ko cyuta bumusora mse bintu byamara kumwe mwabyize neza ko twagiye tunabyiga nabi byo nangosora nari imperutse mu mibare hambira eh ahubwo ra ka twivangira umucanga ubwo ni 9 dukubye byo numvuze nibyo ra 9 dukubye 6 9 dukubye ni 54 eh 54 abantu bansetse eh aba ni nuko bari mu gitondo tuba tutaranarya abi iminsi ni tunarya muze eh hanyuma rero ubwo urimo uravanga ndimo ndavanga hagiye twe twavanze bingana iki kuko hano ndacyabona ikindi gice cy'umufuka wa sima ya CIMERWA twabaye tuvanze igice ubwo hangahe bice gihwanye n'ibitiyo 75 ubwo ni ngoro tugabanyije kabiri 62 ibi ni ibitiyo 62 n'igice iyo byanga ibyo byo ndabyumva cyane iyo ndabyumva cyane ubwo hano harimo ibitiyo 62 n'igice hanyuma rero reka mbe nkuretse ubanze uvange neza turaza kongera kuganira neza utangiye gutera cya gishahuro cyawe twagarutse none se muze ubu yahiye sima neza iyi sima tumaze kuyicangira hiye eh ubu yahiye harya ubu yihira nk'igihe kingana iki hari uburyo mbagira ngo dufashe baba bose bari hariya baba bafite abakozi baba bashyize hariya ngo be babubakira batazajya bafata sima n'ibindi bikoresho turimo turakoresha bakabyitwaza ngo byatinze bakarira ubunyobwa mu kazi ihira nk'igihe kingana icyo rugereranyije mu gushya kwayo iyo umaze kuyivanga urabona ntabwo umuntu ayipondera rimwe bitewe n'uko naho ubugiye kuyikoresha urabona tuyipondera rimwe ushobora kujya kuyirangiza yumakaye ubu rero ugenda uyiponda uyiturutse iruhande bagaponda iyo ugiye gukoresha yarangira kongera agafata indi agashyiramo amazi ariko nyine ubu ngubu
Ntabwo ushobora gushya birenze iminota 10. Ariko mze ikibazo cy'amatsiko nifuza kukubaza. Ubundi ubu ngubu ngiye nayipondera mu rugo nkabishobora. Utarabimenyeye ntabwo wayishobora. Bisaba kubimenyera. Bisaba kubimenyera. Kuko utabimenyereye nk'ubu ushobora kumara kuyivanga. Washyiramo amazi. Utabimenyereye ubwo akabara gucitse kandi ari amazi yagucitse. Urabona iriya kawunga ya simato twashyizemo yigiye mu mazi. Ubwo umucanga hari igihe ushobora kubutaya ubuziranenge bitewe na ya sima iba yagucitse ikagenda mu mazi. Ariko ikindi kibazo cy'amatsiko. Ubundi izi sima zose abiyingi yasimirwa n'izindi sima zose muri rusange. Tugeze kugutwara amazi menshi n'uburyo ivangika ku buryo bworoshye ubyibigereranya ute ugiranye izo sima zombi dufashe kuri ubwo buryo bw'amazi ajyamo n'uburyo ivangikwa vuba vuba ivangikwa vuba vuba ni yitwara amazi make ni iyi sima nyasimerwa iyi sima yasimerwa sima nyarwanda yari ibyo byose itwara amazi make ya kuko mu kwicanga mu mucanga urabona ko inanoze vuba bivuze ko itinatwara amazi makeye. Ebore rero niba yahiye nibashyire mu ikarayi tumanuke tujye gutera ahantu mugiye gutera nanjye mfata umwanya wo kubyiga di bigenda bitere menye uko ibintu bigenda. Shyiramo shashyiramo nta musaza batera icyo gitiyo cyose. Sa kubikora utanezerewe. Ibintu byose bitanga amafaranga tujye tubikora tunezerewe. Kubikora wiganyira ngo muzebura ntiyari kwishyiramo gashyerekamo nabishahe. Shyiremo ntiyari kwitaza kuguca ibitugu. Turacyaga gukene niwe Rwanda rwejo. Niyo ngiye uri bushobore. Sawa reka tugira abantu mugiye kwitera nanjye ntangire ni gukuntu bayitera ngo minsi irimbe nanjye nzajya nkiterera. Hanyuma muze rero buratangiye. Ntutinye gutera cyane nanjye nibingwaho nta kibazo biragaragaza akazi mba nakoze. Hanyuma rero mbwira. Yari sima yasimerwa iyo uteye ku rukuta gutyo nabyo bihita bifata vuba se? Isima yasimerwa iyo uyiteye rwose. Nta kibazo uba ufite aho uteye ihita ifata. Ibyo bigafasha iki rero muri uku gutera igishaho? Ibi ngibi. Cyo gutera iyi sima bihita bigaragaza ko aho ugiye kuyitera nta kibazo ushobora kuhagira kuri abo hateye sima ikomeye. Ikibazo nibazaga urabona urambwiye uti sima yasimerwa iyo uyiteye ku gikuta urabona ko uhita ifata nanjye ndi kuhita mbibona urateraho rwose ntagire n'imwe inamanuka. Ikibazo nibazaga ibyo kuba utera sima uri gutera igishahuro ikahita ifata ku gikuta wowe bigufasha iki nk'umwubatsi? Nkanjye ibi ngibi bituma nk'ubu urabona manaje gushaka akazi databuze yaje agasanga nakoze umurimo ugaragara bitewe n'iyi sima nakoresheje ifata neza ashobora kuvuga ngo nakoze ariko hari igihe udakoresheje iyi sima nyarwanda hari ukuntu ujya ubishyiraho wamara gutera gutya wajya kunyuraho wajya kunyuzaho igipande ukabona biraho birahomotse ariko ngira ngo urabona ko iyindi kuyishyiraho igahita ifata nta n'uduhunguka. Hanyuma se kuri twebwe babubatsi niba dukoresheje iyi sima yasimerwa tukayibahereza mwebwe mugiye kutwubakira hanyuma ukajya utera ku gikuta gutya bigafata ku mafaranga tuzatakaza bagabanyutseho iki? Emwe haba hagabanyutseho nka ayo uzatanga wari kuzatanga habagabunyutseho wenda tugenekereze nka 4%. Kubera iki? Kubera impamvu urabona aho natereye nta na kamwe wari wabona kahungutse ari gukoresheje sima itari ya simenti. Urabona ko hano mba natezeho ibifuka yo kugira ihungutse. Ese ku mugani kuki ntawe wateze aha ngaho ntuje ugiye guhombya boss? None se ngutegaho uri kubona ikibazo kihari ari iki? Uri kubona iyo ndi gutera yose itari gufata? Niyo mpamvu. Ase nta wundi mwikwazanye ngo nanjye mbe nteraho di? Nazanye ari umwe gusa. Hano ubwo nari nzi ko muri budusure. Ako natwe ubusuranyi bwacu banza butungurana. Ariko umunsi mwaduteguje noneho. Manza nzazana n'itatu abo muzazana bose bakoreho bumva. Bajye bakoraho. Bakore maze agasima kasimerwa rero. Ukoraho gucya ku mwiko byonyine. Ukumva byo kari kwijyana. Kari kwinjira mu gikuta neza bikanwa. Ukumva ujyana umwiko gucya ukumva byo yonyine iranyereye irijyana. Ibintu nisaba cyane aho ngaho. Hanyuma se gukora nk'iki gikuta cyose urabona nk'iki gikuta iki gikuta gifite kangahe kuri kangahe ubu? Nk'ahangaha kugera hariya si nka metero zingahe kugeza hariya? Hariya ni metero 380. Yego. Hanyuma kuzamuka gutya? Hano ni 6. Oya ndimo ndavuga gutya. Kuzamuka gutya. Kuzamuka kugera hariya. Hano ni 2040. Yego. Hanyuma se aha hantu ho
kuri iyi sima ifata ku buryo bwihuse gutya ko urahakora igihe kingana iki yarabarangiye mu gihe kingana iki aha ngaha uru rukuta mu isaha imwe ndaba ndurangije uraba warurangije ndabona arurangije nuko impamvu ndaba narurangije urabona iyi sima nakubwiye ko ushyiraho igahita ifatangira ngo urabibone ubu ngubu icyo nshigaje nuko unyuzaho igipande gusa bigahita byijyana nuko bituma niba mbese yego di Dekada uko niko rero bita gutera igishahuro hari igishahuro kimaze kikunza muze iki gishahuro mbo iki gishahuro iyo ushaka gutera urukuta rugororotse umanza ho igishahuro ubu ugiye gutera aho iki se ubu uri hafi gutera aho igipande nuvuga ngo nyine igipande niki gishahuro umaze kunyuza igipande birarangiye iki gikorwa turi gukora kimari y'ikinzu iki gikorwa cyo guteraho iki gipande gituma kirinda rutuma urukuta rukomera noneho nk'imvura yaturuka ihande amashahi y'imvura ntabe yakwangiza urukuta ni ukuvuga ngo rero iki gikorwa turi gukora ni icyarwanya imidita ubukonje bwinjira mu gikuta kimwe none se ko ari inzu njyageraho barateye igipande kandi iyo imidite nkayisanga ahubwo ntabwo baba barakoresheje sima nyarwanda ni ukuvuga ngo rero inama uri kugira abantu ni ugukoresha isima rwose rwose inama nagira abantu nawe urabibona mbese urabibona ushobora no kuzagenda ubibwira abandi ushaka kugira urukuta rukomeye ku nzu ye nashake sima nyarwanda aba ari yakoresha dukomeze dutere cya gipande cyacu uragenda umbwira n'ibindi turimo turakora akazi ndabona ibintu byaryoshye bikurushaho nanjye kubikunda hanyuma se ako kantu wateze hirya ko ngo bakita kakamarira iki inzu se njyanye urukuta gutya biba bisaba ko irati rigenda itembe rigenda rigororotse ubwo rero niyo mpamvu ubona nagashyizeho bitewe n'uko nari naturutse ahangaha ubu mu mwanya ndakabirandura nkerekeza ahangaha irati itembe usanga rigororotse neza itembe ni ibiki muze itembe ni ibiki utazancanga inguni inguni ahubwo uzi ko nanjye byari byanyobe kandi inguni nsanzwe nyize ibintu ntibiba byoroshye ariko ku mazina y'imicanga wambwiye numvise unyuzamo ukambwira ngo mayange ahantu hose uriya mucanga witwa mayange ubundi hariho cyangwa ni umucanga uba hano muri Bugesera gusa uwo mayange tuwita mayange kubera ko uturuka ahantu hitwa imayange naho ubundi ku batawuzi ni umucanga mutoya ni umucanga mutoya bavanga n'iriya kayumbu kugira ngo ubitere nk'uko uri kubona ndi kubitera bigafata nyine naho buriya ubuze ngo urakoresha akayumbu yonyine nanone ntabwo byaba ari byiza ntabwo byatuma akazi kawe kihuta hanyuma se kuri ba bantu njyewe nkunda kuvugira abantu akenshi tuba dufite amafaranga atari menshi cyane kandi twifuza kubaka nk'ubu ngubu twifuza nko gutera igishahuro ku nzu yacu muri rusange ni ibiki watugiraho inama byo gukoresha kugira ngo natwe tucyubake kandi tudakoresheje amafaranga menshi hano urabona ko iyo abantu bafite amafaranga makeya ba bandi baba bavuga bati twebwe nta mafaranga menshi dufite n'ibintu byo kubaka ubundi ni ibintu by'abakire bagira inama noneho babwire ibikoresho bitari iby'amafaranga menshi cyane bashobora kuba bakoresha kandi bakubaka bagatera igipande nk'iki ngiki kandi imizizo bakabona igaragara neza cyane urabona haba hakenewe ibintu bigeze nko kuri bine ubwo urabona hakenewe uriya mucanga wa kayumba nta muntu wakenera gukora urukuta rw'inzu ashaka ko rukomera atawufite uriya mucanga nawo wa kayumba biba bisaba kuvanga n'uriya mucanga mutoya ubwo ushaka ko urukuta rw'inzu rukomera nawe agomba kuba awufite ahasigaye ukagenda ukazana iyo sima ya CIMERWA umufuka umwe wongera ngo urabona ko ukoze urukuta rurerure uru rukuta rwose ni umufuka umwe ugiye kurukuta urumva ko ntawe ufite igiciro gihanitse bivuze yuko rero ku bantu bose bifuza kubaka babitangira ntabwo bigoye cyane ntabwo bigoye ni ukuri iyo babigizemo umuhati ntabwo bigoye dukomeze twiterere igipande cyacu ko ndi kubivanga ni igipande n'igishahuro bitandukaniye ibyo bintu cyabihuriraga bo igishahuro nicyo kimanza mbere nibyo ngo ibyiri gukora iki gishahuro nicyo hari igihe wubaka inzu ugasanga hari ahantu hagoramye
ubwo umanza guteraho igishahuro kugira ngo umuntu uzanyuzaho igipande ari gutera igipande igipande kizajye kigenda kigororotse yego iyo maze gutera igishahuro hakurikiraho igipande icyo gishahuro rero kamaro kacyo ni ukugira ngo igihe uzaba ari gukoresha igipande azagende igipande kigororotse nta hantu yumva harimo ahantu hamutega uko mu gutera igishahuro ahanini ba iyo umaze kugitera ushyiraho nirati kugira ubone bigororotse niko bimeze ariko kuri uriya mufuka wa sima twakoresheje wa CIMERWA ko nabonye ari ibintu by'imibare byanditseho byo birabyo ni ibiki ngengera amaso areba ni namanini urabibona mba ngomba kureba buri kantu kose sima ya CIMERWA hari 32 n'ibice bitanu yamaye ubwo na 31 se nayo bihari oya ni 42 n'ibice bitanu ubwo hari imwe ziro kubira imbese ubwo hano ku rukuta ahanini tugomba gukoresha iri ya 32 n'ibice bitanu kubera icyo ryo dukoresha se ndukoresha ya 42 uriya nayo yakoreshwa ari kuri ya 42 ikunda gukoreshwa hasi mu mabuye ikunda gukoreshwa cyane cyane hasi mu mabuye kubera ko uriya kugira ngo inzu ibihagaze ahantu hakomeye ubwo urabona ko aba ari byiza cyane ugomba kwihagarika ahantu hakomeye ahantu hakomeye bivuze ko iyo 42 n'igice yo ibikomeye cyane noneho urumva urabona ntago bihujije n'imibare kadukomeze kubanza nakugandishije mze nakugandishije muganya ngiye kugunga utangire ugatere neza nze kugaruka ugiye kubisoza akubanza njya ngandisha abantu ariko ntacyo nibura uranadusuye reka noneho nkureka utange ukomeze utere neza mu rwego rwo kugira ngo nze kugaruka mu kanya wabisoje umbwire process ya nyuma n'icyo biraza kwita bitanga muri rusange ahagombaga guterwa igipande rero hamaze kuba harangira murabona ko umusaza ari gushyiraho udufinisaje twa nyuma urabona ko hahantu hari icyondo yamaze guteraho kasima kasimirwa kandi amaze gufata muri rusange hanyuma akazi yagombaga gukora ndabona agashoje mze ubanza akazi katari koroshye ntabwo kare koroshye ibi ngibi ni ibintu bikorwa n'umuntu bizi hanyuma rero reka ngushimire cyane mu by'ukuri ko wabashije kutwakira ngo abari urimo urakora hanyuma ukanaduhereza umwanya wawe ukatuganiriza ni ukuri Imana iguhe umugisha murakoze cyane namwe yego hanyuma rero reka namwe tubashimire cyane mwebwe mwese mwakomeje kubana natwe muri ikiganiro cyitwa twiyubakire reka tubashimire cyane mukomeze munongerwe n'ibiganiro BTN TV yabateguriye hanyuma intego z'iki kiganiro muri rusange ni ukumenya uburyo dushobora kuba twakubaka twifashishije ibikoresho dufite hafi aho tukanakoresha ibikoresho bifite karita ariko bitadutwara amafaranga menshi harimo by'umwihariko n'iyi sima ya CIMERWA muze yadusobanuriraga muri rusange imva n'imvano yayo ubwiza bwayo ndetse nayo itandukanye n'izindi sima mukomeze mugire ibihe byiza ariko munazirikana yuko kuri ayo maduka agiye abegereye muri rusange mushobora gusangaho sima za CIMERWA hanyuma iri kugura amafaranga makeya cyane ubwo kubifuza kuzigura muri rusange mwegere ayo maduka acuruza ibikoresho by'ubwubatsi ubundi mugure izo sima kugira ngo gahunda zose zigende neza cyane reka nshimire cyane Remi wari uri kuri kamera nanjye ubwanjye ndishimiye dushimiye cyane na muze ndetse n'uwadutije ahangaha twari turi gukorera hanyuma mukomeze mugire ibihe byiza.